Hello guys, turabasuhuje cyane abantu dukurikira aho muri hose kandi nyizi igihugu amagipfo amajyaruguru y'iburengerazuba n'iburasirazuba tubabwira ngo turabemera cyane. Njye ndi munyakazi rero nk'uko mubizi nk'uko umaze kumenyera ku bintu bigiye bitandukanye. Ushobora kudufollowinga kuri Instagram, ukadufollowinga kuri Twitter, kuri Facebook na TikTok. Ushobora kugenda ukandikamo ijambo isano media ewa nkuru ukadufollowinga. So ushobora nanjye kufollowinga kuri personal blogs zanjye arizo IMJiste bisanzwe. So iyi ni isano media TV, ibiganiro byacu tubikorera hano Kibagabaga munsi y'abadive ni ku gahoteli bita Kigali Sky Villa. Nawe wagera ukareba uko hameze, ushobora kuza kubandikira cyangwa se ukabahamagara kuri nimero turushyire kuri screen. So uyu munsi ushobora kwibaza ngo ngarukanye iki, uyu munsi ushobora kwibaza ngo iki noneho kinzanye kuri kamera ya masaha. Uyu munsi turi ku wa gatanu mu masaha ya saa tatu. Nshaka kubabwira rero ibintu byinshi, nshaka kubabwira ko nshaka tuganira ku bintu byinshi byagiye bica impaka muri iyi minsi itambutse, ndetse n'iyo tugiye kujyamo. Murabizi ko ku munsi w'ejo kuwa gatandatu aribwo hari igitaramo, cyangwa se njye nakita igitaramo kuko ntabwo wambwira ngo ni ubukwe, kuko ubukwe se ubukwe bwishyuzwa, I know. So kiriya ni igitaramo, nibwo nakubwira rero ko hari ubukwe witwa The Ben na Pamela uzasozwa ku munsi w'ejo muri Kigali Convention Center hariya A1. Ibintu bizaba byabaye umuriro. Bamwe mu bahanzi rero bakomeye bazitabira ubukwe bwa The Ben Tiger B bamaze gusesekara hano Kigali kabisa, ibintu bikaba ari umuneza. Aya masaro tuvugana umugabo bita Yago Pondat, Yago for Rio A1, ubu tuvugana Camp Kigali hari akaba yayitwitse yayujuje. Nkibaza hari abantu benshi bagiye bibaza ibintu bigiye bitandukanye, ariko ubu tuvugana hano ugiye kumarwa amatsiko, impungenge zose wari ufite zigiye kurangira hano. So kora subscribe aho hasi nkari gutuma twikorera, making a show neza ko wamaze kuyikora. Nimba wayikoze tayari, reka dutangire na gospel. Ntangire muri award, aho umuhanzi Israel Mbonyi yahawe award y'umuhanzi witwaye neza kandi wakoze ibikorwa bikomeye cyane muri uyu mwaka tugiye kuvamo wa 2023. Ikintu cyaje gutangaza abantu ni igihembo cyahawe umuproducer nka Preskis. Mu by'ukuri basize umuproducer wakoze cyane, ari nawe wakoreraga Israel Mbonyi indirimbo ze zose kandi zagiye ziba hiti, harimo nka Nina Siri imaze kugira izisaga miliyoni 24 kuri YouTube mu gihe cy'amezi atandatu. Ni ibintu bitoroshye cyane. So tuza gutungurwa nanone cyane iki gihembo kimwe uwo bita Element wakoze indirimbo yabaye y'umwaka, ndetse mu ndirimbo eshanu zizateraga umwanya wa mbere, enye muri zo zakozwe n'umu producer. Ariko byaje gutangaza abantu, byaje kudutungura natwe itangazamakuru dusanze iki gihembo gihawe Prince Keys. Twitabikire twikomereze mu gihugu cy'Uburundi cy'abaturanyi. Nubwo ndashaka kuvuga kuri Vestine na Dorcas n'abahanzi b'abanyarwanda kazi bakora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, ku munsi rero w'ejo hashize nibwo aba bahanzi berekeje mu gihugu cy'Uburundi i Bujumbura kujya gutaramira abantu baho A1. Abantu baho bose basanze bari ready, biteguye cyane aba bahanzi, nk'uko mu Rwanda tubakunda. Byantangaje cyane kubona urukundo Abarundi bakunda Vestine na Dorcas ubwo bagiragara kuri airport i Bujumbura, bakiranwa ubwuzu, bakiranwa urukundo rwinshi, imihanda barayifunga rwose. Ewa ntara muri press conference aho bakoreye introduction, ewa ntari hari abanyamakuru benshi, hari abantu bigaragara ko iki gitaramo rwose bakiteguye neza cyane. Ni ubwa mbere Vestine na Dorcas bafashe indege, ni ubwa mbere bagiye gutaramira hanze, duherukana mu gitaramo bakoze hano mu gihugu cy'u Rwanda cyaje kumvwa n'abantu benshi. Vestine na Dorcas ni abana bakiri bato, abana bakiri ku ishuri, ariko by the way ni abana babizi, ni abana bazi gospel, ni abana bazi kuramya A1. Nyine ndabagukundiye. So twitarugiye tukomeza, nakubwiye ko tutari butinde kuko this is breaking news. Ntabwo tuje kurambura, ntabwo tuje gusesengura, ejo dushobora gusesengura by the way, ariko ubungubu tuje kuguha news update mu kanya. Rero ku isaha y'isaa 10 umugabo bita Yago Pondat yaje kuba atangaza ko amatike yabaye sold out.
mu byukuri abantu twese twaje kwibaza ayo matike yabaye sold out ni abanyonzi na abamotari na abakarani kuko ubonekereza umuntu wese uzisaga yago yago ni wa muntu abantu benshi tuzi ko yago bamwanga abantu benshi mu byukuri nyine bazi ko yago yanzwe mu mutima ntabwo ntekereza ko rero umuntu ashobora kwangwa akuzuza rwose Camp Kigali biraguye dani nanone n'umwanzi wakoze neza ariko Camp Kigali ntabwo yujuje n'igitangaza ko kuba yago yujuje Camp Kigali ewan abantu bakaba babuze ahantu bajya by the way yago hagati aho rwose kubwire ngo kude chapeau tera imbere kabisa kandi ukomeze uzamuke muri uyu muziki saga zizabamo intambara zize ariko bro ikintu ngiye nkwemerera ni uko wihangana ikintu nkwemerera ni uko utajya ushyira baro hasi no why washyira baro ntabwo bishoboka bro aka ni agakino this is a game ewana kandi urabizi mu mukino iyo ukinnye nabo uratsindwa bro jya wihangana ibintu byose wakuvugaho iki wowe gusa ukore urebe imbere yawe ubutuvugana rero yabo akaba yatwitse hariya muri Camp Kigali na ni igitaramo rero cyo kunshinga album nshyashya akaba ari nayo ya mbere agiye ku yabaye aronshinze album yise Suwejo kuko umugambi w'Imana Suwejo Suwejo yes ni indirimbo rero yasohoye bwa mbere kuri album ntekereza ko ariyo ndirimbo yakoze mbere nayo ndirimbo yatumye abanyarwanda tumumenya ndirimbo yatumye tumenya ko yago yajya mu muziki bigakunda tuvugana rero yago akaba ari artist akaba ari umunyarwanda w'umuziki ndetse ukurikirana mu bya showbiz mu binyamakuru ya Go TV show so ubutuvugana rero ni album launch yatangiye ku isaha saa kumi kugeza n'ubu iracyarimo harimo abahanzi nka Chris Easy harimo nka Double J from BJ harimo Kibiku from BJ harimo Lexon from Uganda harimo abahanzi nka Bushari harimo Arine Gahongayire harimo abahanzi nka Neo Bosco ndetse hakazamo extra new artist abantu rero mudukurikira mweruka kumva indirimbo nimba abantu mudukurikira kuri Instagram kuri MGist nabonye akantu nashyizeho k'indirimbo ya yago n'inyogoye bayita ni bayita wane yes ni wane inyogoye yola ni indirimbo rero yaje kuba ari nka extra music mu ndirimbo zibuze gupreyingwa cyangwa ku performingwa hariya muri Camp Kigali ni indirimbo rero ari buje guperformingana n'inyogoye nk'uko nyine indirimbo bayikoranye nk'uko tumaze kumenyera ko inyago yari umuhungu wa yago po ndat so twitarukira rero nagira ngo duhite tuvuga no ku bukwe bwa The Ben bite birangira n'ubukwe buzasozwa ku munsi w'ejo nyuma y'uko The Ben yaje gushyiraho website avuga ko izajya ishyirwaho amadolari 50 cyangwa se 50,000 by'amanyarwanda kugira ngo uzarebe ubukwe bwe online ni ikibazo cyaje kwibazwa n'abantu batari bake ko nanjye ibyo bintu nabyibajije ntekereza niba umuntu agiye kwishyura abonoma y'ubise nkani online kureba kuri online umuntu uzinjira muri Kigali Convention azishyura angahe niyo mpamvu natangiye mbabwira ngo ntabwo kiriya ari igikwe ntabwo buriya ari ugukurikirana igitaramo so nubwo rero uzasozwa ku munsi w'ejo muri Kigali Convention Center nk'uko nabikubwiye ubukwe burimo abahanzi bakomeye bagiye baturuka hirya no hino bamwe mu bahanzi bakaba bageze no muri Kigali uyu munsi tuvuga n'abandi baraza kuba bahagera mu masaha mu gitondo mbere y'uko ubukwe butangira nyine umuhanzi The Ben na umuhanzi Medi sorry yamaze kugera nawe mu gihugu cy'u Rwanda aho yatangaje n'amagambo akomeye kuri The Ben na Pamela ubwo nyine simbizi murabizi ko Medi cyaramuhiriye we na Mimi kabisa ni nabyo twifurije umuvandimwe The Ben ewa kudesha po kubaka niko bigenda ubaka ukomere kabisa kandi umuntu w'umugabo gusa ewa abantu bazaza mu gikwe cyawe ejo njye n'ubu mfite amatsiko yo kumenya amafaranga bishyuye kuko amakuru ahari nizeye neza nka 90% nuko hari tike zagurishijwe mu kwinjira mu bukwe bwa The Ben ariko mu buryo bw'ibanga
aka kantu nizere ko mukumvise neza hari tike zagurishijwe mu buryo bwibanga ku muntu uzinjira mu bukwe bwa DBN ara muri Kigali Convention Center ibi byaba ari byo wa Liz iyemujiste nivugiraga so nje nagira ngo gusa tuganire kuri ibyo bintu ewana nagura ngo kora subscribe this is Isano Media TV ni channel n'ubundi musanzwe umenyere ibiganiro ibintu byinshi update news so kwico twagarutse kandi turi dufite gahunda yo kubahereza ibyo mwifuza kora subscribe nonaha ukore like usharinge kino kiganiro nimba wagikunze bro like ntagikurwa subscribe ntagikurwa ntekereza ko rwose tuzamura niturika amashyari niyo mpamvu ibi bintu nkura mbigarukaho biragoye ko umuziki wo mu Rwanda wazamuka biragoye ko entertainment yo mu Rwanda yazamuka tudashyira hamwe abanyanigeria rwose baradusize kubera ko bashyigikirana why not twe tutashyigikirana why not twe tutakora ibikorwa bizima kandi byubaka igihugu ndetse n'abagenzi bacu nimburi artist wikumva ko ubuhanga sanga icyo bita samunara kwa collaboration why utama collaboration so twikosore n'abakunda cyane ni munyakazi wanyu mudatenguha iemjiste teogiste yose na yanjye ciao ciao ndabakunda